si mu nzamukorera gutya kugeza ryera kubyaza kose ndakora ndatanga imbaraga ntabwo nza ngo nicare ese umuntu uzambona mbyukira kukazi buri munsi akaba atanguza na 5000 muri ababyeyi babona mbyuka ngenda buri munsi wenda bazere yarite ariko se kugeza ryera abancuti zanje yego muri ukamarade ntabwo ariho kwitekereza ngo yibaze ko hari nicyo ngombwa yego ese ubu niba dukoranye kwezi kumwe nihanganye abiri mboneye transport atatu kucya kwa kana takibaza ko nange naze kukamirika mu kazi akaba yampa na numushahara nkanje pasi mfite umukunzi uwo mukunzi hari uko nifuza ko ntwara ariko nge nka nkashaka ko azabyitekereza ngo niyibwirize ariko ugasanga njyewe ndamutekerereje kandi kubera ko dusohotse n'urugero tugasohoka akitwara bitandukanye nabo nibitanyuze atariko buriya ntabwo bari kundeba atariko buriya ibi ngibi yabikora gutya ubwo ni kubiganira n'uri cyandi kubiganiriza mu mutima yabikora gutya byari kumutwara iki aho kugira ngo bigenze kuri iyi ushaka kuganiriza umuntu akabwira ariko inkoko turya mu cyumweru z'ihumbi mirongo irindwi unyishyu umpaye ibihumbi mirongo itanu mwiyandikisha provisoire nkiga ntiwabukoze ariko ngo aza kugurira ya nkoko narangiza ibyo nabyibwiriza wa muntu ni byiza yuko kwibwiriza n'imana rero niba uri umuntu urinde gutekereza mugenzi wawe ngo uvuge ariko ntiyakunda ibi ibyo biba muri surprise surprise wenda ni byiza ariko abantu batayikunda. This is B2 TV show. Turasuhuje cyane abakunzi bacu ba B2 TV show. Ubutaha tuzabaha definition ya B2 TV. Ariko muzagura akantu aya bazabanza badutemye ariko murebe umukobwa mwiza nawe none abazaniye abasore bazaniye baby kandi erega you never know imana buri umuntu wese agira ahantu ahurira n'undi njyewe hari umutipe yakunze umukobwa yaramubonye muri video y'umuhanzi ari kwa kitingamo just kuririmba bisanzwe kwa kunda abahanzi bako ndirimbo aramukunda aramukunda aramushaka mpaka aramubona se byibura baze rero you never know aho ubu ngiye n'umugore wanjye twahuriye ahantu turi ahantu mu murimo w'Imana mukubise ijisho ndavuga ati wow ubwo naho umukozi w'Imana naho twamenyaniye rero nawe bashakundi ko kubitiyemo da ariko ntabwo babeshya hari umukobwa umwe w'inshuti yanjye arasetsa cyane yigeze kutubwira bati ubu nk'umuntu uzashakana ushaka kumubaza urutonde rw'abakobwa beza yumva ugasanga sindi no mu ijana ba mbere cyane rero nanjye inshuti zanjye uvuga uti banzanye banzanye bagatangira bibwira bakwibwire amazina yawe se witwa nde amazina yanjye nitwa Pacifique Mutuyimana yego ariko ko turi mu kiganiro cy'igistari yitwa Pasi nitwa Pasi cyangwa se ariko hari n'irindi abantu benshi banziho nitwa Rwema Official cyangwa se Rwema Fifi Official ariko twanabonye uzi ko ngiye kwandika izina ryawe nangiye kwandikamo Pasi Rwema none na Rwema naryo ni ryawe ni rya muzehe wawe se yego ni izina ryawe abakobwa akunda amazina y'abasasha uzi ko nibagiye kwita umukobwa wanjye izina ryanjye uracyafite amahirwe ariko Joana Kamarade ariko mbanye ibisiga noneho yewe oya washyiraho ryari n'ibindi washyira birindi irindi rero naryo witwa Mutuyimana n'irindi ryanjye naryo ryo kumera nk'iryanjye ndavuga ati abandi naryo iri ya Rwanda ryo rijya kungana ni kilometraje rigenda uku nguku kuko irangamuntu baragarutse urumva ni uku nguku kane atatu urumva rimeze rityo rigatondekana n'irindi rigatondekana n'irindi ikaba amazina atatu hanyuma turakwishimiye cyane Pasi Pasi Rwema Fifi ofisho ari umuntu ujya unserereza agahita agashyiraho ubwo nawe ndamusuhuje Rwema Fifi ushatse wamwita Fifi ushatse wamwita Rwema ushatse wamwita Pasi whatever you want why you want ibyo ushaka byose biremewe hanyuma rero twagarutse hano kuri B2 TV aha hantu rero Pasi tuguhaye ikaze uyu munsi bundi twagomba guserebura kukwakira ariko n'ubundi nyuma ya kamera ngiye gusa behind the scenes ndazikunda nibyo nzata mba hanyuma
oya nimutabikora nzabivuga. Tumakora ikirori cyo kumwakira kubera ko muzanya mumubona hano kuri B2 TV cyane kandi azadufasha cyane umuntu ufite bagage muri we aha rero duhigira ibintu byinshi bitandukanye. First of all, iyi TV ni TV y'abasirimu. Nanjye narahigiye utabibona gutya mfite certificate. Eh, wow. Urumva aha ni ahantu habasirimu abantu bagomba gusirimuka tuhigira uburyo umuntu agomba gusirimuka. Sibyo? Ukamenya nyine tugahana ibitekerezo tukari ari nk'igihe ubona nk'umuntu yambaye ikintu mu mwanya utari wacyo. Hari nk'igihe nahise mbwira Imana ngo mbanze mbabare guca imanza. Agasaba abantu dusenga nti bari bugwera. Reka twongere tugusabe Imana imbabazi. Nigize kubona umuntu yaje gusenga ariko bijyanye na topic turi bunavugeho yari yambaye gorge. Uri kubona bya myenda abakobwa n'abagore mwambara iyo mu gatuza uko nguko taba kameze uko. Noneho ari ku cyumweru mu gitondo noneho imvura yari yaguye. Ako noneho uyu muntu nareba iki kiganiro mese numva ndi kubagwa yangane mese nibona ndi kubagwa rwose bucuti wanjye. I'm sorry for that. Oya ni yangana abana turi kuvuga izina ariko ahita wimba. Noneho ikibazo nuko nyine abantu twari turi kumwe ahantu turi gusenga muri urwo rusengero bazabimenya. Ucya mbere mvura yari yaguye hanyuma yari yambaye nyine ako gakanzu kagorje kandi n'agakanzu ubwo byumvikane ko kari kageze no hafi y'ukuntu yahanishije ahagaze ari ukuntu nyine abakobwa iyo muri bwambara inkweto ndende mwitwaza ndukweto mu gashakoshi ku ruhande none ikintu cyatsekeje yari yambaye gutyo yambaye n'urukweto rurerure amateraniro yarangiye rero gutonje gusenga aza gushyiraho agiye gutega imodoka muri gare agenda ahinyagurika ufite taremeza ufite ukuntu akubita akibaza se uyu muntu fast ibi bintu yambaye nibyo muko wenda bijyanye na topic tujye kuvugaho wenda reka ndeke nkumutekerereza yaragiye mu waramutekerereje ariko tujye ariko birashoboka ko yari afite mariage ari buze kujyamo n'agashakoshi yari afite katari kujyamo utwo dukweto akavuga ati ndiyangana mfushe mfe ngende urugendo rw'imidota 10 n'amaguru njya muri bisi ariko burya nyine nimba mpamvu tukubwira hano kuri bitu tuhahanira ibitekerezo ugomba kwiyeranja ukavuga ngo nimba ndibuze kujya mu bukwe ndibuze kugira ibi n'ibi reka ngerageze nitwaza utwenda agapira ko hejuru cyangwa esharpe ushobora no kwitwaza akantu ugereka hejuru ukajyanye bitewe na ntuza ni byiza ko umenya ahantu ugiye nibyo uri bwambare sibyo hari nk'igihe ushobora kujya gusengera mu rusengero rumwe ntavuze izina kubera impamvu z'akazi ukagiye wambaye ukuntu cyangwa uyimakiye kandi doctrine cyangwa imyemerere y'urwo rusengero bitemewe noneho ukabaderanje nk'igihe ushobora kwerekanwa nko mu rusengero urwo rusengero mukaherekeza uwo mukobwa uzerekanwa mu rusengero ugahita bavuga ngo abantu baherekeje umugeni abasitiri bahaguruke baherekeza ahubwo bareke no guhaguruka famiye yaherekeje umugeni muze muhagarane nawe mugahita mutambika umuntu yisize ameze gutya agaturuka ku ntebe ya nyuma mpaka n'imbere abakristo bose bakavuga ngo kwe nubango eh nokuvuga ngo ubundi iyo bavuze umusirimo niki yego natwe tubabwire ngo muvuge ngo ariho namwe si ibyo ngibyo mwakeze iyo mujya ubusirimo ni ukumenya gukora ikintu gikwiriye mu gihe cyacyo yego kuvuga ngo nimba nje kuri kamera mfite uburyo ndi bwambare nimba ngiye guhura na sheri uri kumva ndi kugura nangiye mu rusengero eh ndagiye neza ko umwihariko abantu bubatse buriya uzabitandukanye uzareba abantu bubatse biragoye cyane ko umuntu w'umubyeyi cyangwa se w'umudamu yajya kwa nyirabukwe cyangwa kwa sebukwe cyangwa se mu birori runaka yambaye ipantaro ahetse umwana kuko yeah. Kose aragerageza agashaka nyine urumva rero ibyo nibyo turi kuvuga ahangaha rero kuri uyu musozi witwa B2 TV ni ahantu twigira ibintu by'igisirimu twigira ibintu bisirimutse aho hantu ako kantu kuwo mukobwa wiyambariye gutyo hari akantu bajya bavuga ngo ariko nako sometime karatuyobya aho kwica sitire wakitwa n'umusonga ese koko nibyo aho kwica sitire wakitwa hari abantu bamwe bashaka kubyemera gutya kuvuga ati nibyo
undi nabyemere ariko buriya wabibwirwa ne nyirubwite uburyo ari kucugomira cugumira uriya kugenda cugumira none ari no kuri moto uziko n'umuntu ari kucugumira no kuri moto pa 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 mu motari none ya motari hari gihe noneho uhora no motari nawe ufite story a motari mugira story ndabasubuje uriya ba motari bagira story undi no ushaka umuntu umuganire uzafate bacuti banjye ari umubwira akantu umubwira ari umubwira akantu gatoya gahita gendere gati ati riko rero umuntu ati kumwe buda motari baraganira iyo topic ya motari nzayigarukaho nanabashake tu umuntu story mumbwira uko umuganira nushaka umuntu uruhukira ngo abuze umuntu uganiriza tega moto y'ibihumbi bitatu urwo rugendo rwa bitatu uzamaje kwividura bava nko nkanyabugogo cyangwa se mu mugi cyangwa handi hantu werekere ngikavuga utega umotari gutega amatwi mwamuza abantu batega amatwi motari is there yiteguye ya motari ndanje nibi nibi a motari ariko murenso uti nziza a motari murenso uti nziza uri ko ariko ikindi cyo ikindi cyaba motari babaye nk'abaganga bamena mabanga ubundi umuganga nyine cyaza cya motari umuganga ntago motari nuko ntanduma muzogera guhurira niyo mama motari bizewe ariko hari igihe murabishyamamare bakaba muri ibyamamare mwese njye mbabona mwambaye udupfukamunwa iyo mugiye gutega moto mwambaye udupfukamunwa n'ingofero ariko si ikindi gusa kuba icyamamare biragoye haba kubaho urajya mu isoko bakaguhenda watega nyabuneka abantu muhenda ibyamamare si mpamvu nanze kwamamara se abantu muhenda ibyamamare mwisubireho pe mwisubireho urumva ibintu by'ubusirimu reka nkubwire ubusirimu nungutse muri iyi minsi ariko none ubusirimu nungutse muri iyi minsi burankoraho ubusirimu nungutse muri iyi minsi bwateje ibibazo ku muhungu wanjye n'umukobwa wanjye ubusirimu nungutse nabo mu rugo baravuga ati ubusirimu ni ubwa mbere ntabwo busanzwe ubundi kera natahanaga yawurute zikaba ari iz'abana numva ice cream ni iz'abana yawurute ni iz'abana umusirimu ariko tonzi ndagusuhuje yewe uwangishije yangishije ibyo kurya arambwira ati buriya iyo abasirimu amaje kurya banywa yawurute kayo gati buriya niko kantu ka mbere umuntu akamwumva agahita yumva akayo niyo warya uturyo dukeya ukarenza kwayo gati gakeya ati wumva umeze neza ariko wamubwiye waramfashije yahemukiye abana narinzwa iyo gati ari iz'abana ariko iyo gati ziraryoha ariko hari ikintu hari umubyeyi umwe w'umusitari arazwi cyane kumwica n'imwe yigeze kuvuga ati ariko se ninde wabwiye ko hari ibigenewe abana hari ibigenewe abana mu gihe nawe ushobora kukanyuza mu mwuka kakamanuka kakaguturisha buriya uzi ukuntu twa sererake turyoha ati sererake nibuga kanywe witonze ngo hari indongo z'abana agaporici agaporici ushyiremo agashyushyu buriya nsigaye nzi no kuyiteka ariko umuntu wangije ubusirimu bwo kurya ni mwiza hari umuntu waguye mu kintu ukizi guteka uduserake turaryoha ubu ngubu nsigaye nzi no kugatutunganya nkashyiramo agashyushyu agasukari gake nkarya nkavuga ati abana bari barantanze ariko gaserirake ko karibwa bagiye ku ishuri nicyo cyiza cyako wenda ntabwo nari kubivuga byari bene desine ariko ako kantu kamarade yari yakambwiye ngo ndebe ukuntu nazagakoresha nzabyibuha urabona itoto afite nanjye rero iringiri ndimo ndabishakisha ingufu iyo uje kubyibuha wazaretse se ukazabyibuhira mu rugo mbese waretse nkabyibuhira oya ikanzu y'ubukwe itazabura ahantu ifata wanayidodesha ariko burya ukongeramo igitambaro cyangwa ugashyiramo ikirere hanyuma rero pasi ni ukuri abantu barakumvishe uburyo uri ku meze fureshi kandi ndenda kuzaba mobayiro maniye mukamuha ituro ni amakuru bafite urenda kurya amaturo twebwe iwacu mu rusengero rwacu iyo umuntu yakoze ubukwe bamuha ituro ya mafaranga batuye ku munsi w'ubukwe nta muntu usa ufite gahunda tugahita tugira mukajya mukazakora ubukwe mu rusengero rw'iwacu se ushaka kuzakora ubukwe ikibazo nyine ndabivuze uramutse uje bahita bamenya ko ari ubukwe bukuzanye kandi na byatuje ubukwe ni umukristo wawe none se ibyo urasengeraga iyo ariko nsanzwe ni umukristo wawe bazantuma n'urwandiko nzaruzana rero na kashe ya paruwase ubundi nzo nsengera aho ngaho amaturo turayabaha ku munsi w'ubukwe kabisa bakarya ku maturo bakumva ukuntu babaye baranayaturisha hanyuma rero ngenda kuba afite akamwenyu ariko ushake kode niyo nziza kubera ko umuntu ashaka kohereza nk'ibihumbi veni
ashobora kugata 5 urumva rero ushake aga code utanza kandikeho bagoba guhe atu message twikanze ubure bano banje no ninje ya pasi hanyuma rero ari topic nifuza ko tuganiraho uyu munsi kuko nakubwira hano twunganira ibitekerezo uburyo tuzaganira ibitekerezo bigiye bitandukanye relationship ma ubusirimu mwo kwambara kurya na ba Peter na John nabo bajye badufasha bakaduha ibindi biganiro bitandukanye n'abandi bantu yatuba tumire hanga kuri P2 TV bakaduha inyunganizi zitandukanye kugira ngo ubuzima bwacu burusheho kuba bwiza cyane kurushaho hanyuma hari ikintu bita imagination ese buriya iryo jambo ndivuze mu cyongereza ariko nka umuntu wize ubuvanganzo harya muri kaminuza harya wize iki muri kaminuza ndi ubusanzwe ndo umuganga w'ibikomere by'umutima ariko nabivuga umukansaradizi umusashowaka ababizi mu buryo bwagutse twazabigira igihe nabo baza akamaro k'umusashowaka ndo umusashowaka abandi ni umunyamakuru utaza kukibagirwa si ibintu tuzabihuza gute turabihuriza hamwe kuko buriya abakansara ni ikintu bita igisafuriya uzi ibintu biba bivangiye ariko igisafuriya ni cyiza nzakibatekera umunsi ariko tuzaza ugiteke kuri kamera tujye tunakirya umva bahumuraho aho nakaba kameramani baragowe uzi ko bakirya barya ibintu batetse kameramani ari kureba ntibamuhe bakabirya bakabifekenya bien kameramani ubukwe bwose batashye nta mafoto babamo nta bukwe nabwo wamubonamo ari ba cameraman pole sana hanyuma rwose noze kwasa ariko reka nkubwire burya ba cameraman mu bukwe batahiraho ntacyo bitwaye ariko nabiye bagiye mu rusengero bataba badatuye uzabe n'umuntu ucuranga cameraman n'umuntu ucuranga bataba badatuye iyo topic nzayigaruka ntago bajye batanga icyacumi iyo topic nzayigarukaho ntago bajye batuye hanyuma pasi none se urumva uri umukansara uri n'umunyamakuru abanyamakuru ukundi tubazi urandagiye ntabwo ndi umunyamakuru abanyamakuru bavuga ibintu byinshi baravuga nyine ko washyushye urugamba bakaba bakubita ikintu aho ngaho none se ubukumu abakansara babika amabanga wowe uduhaye icyizere kingana gute ku ijana yuko ibyo tukubwira nk'umukansara nugira mu itangazamakuru utazabivuga nari ngiye kuba nk'aba bantu hari abantu ibyiciro bibiri bajya bavuga ngo burya ngo umunyamakuru ngo nabanga ajya agira ariko bararigira kubera ko umunyamakuru avuga ibintu yateguye kandi bifite papasi runaka rero ikindi cyo nabamara impungenge burya abakansera sometimes ni abaganga bose ntabwo hari abatanga imiti hari n'abavura mu buryo badatanze imiti ariko ikintu cyo nabizeza ni uko ihame rya mbere mu mahame y'ingenzi aranga abaganga ni uko bagira ibanga iyo ari niko ijambo rivuze yego yari mu cyiciro ry'imana yari icyiciro cy'itangazamakuru tegura ibyo uvuga ukabivuga yaba ari icyiciro cy'ubuganga ukagira ute ugakora akazi kawe ushinzwe kandi karanzwe n'umurimo unoze ndetse n'ibanga ubwo simbigishije bene data haleluya hanyuma rero dufite narindi kukubwira ku nsanganyamatsiko tugiye kuvugaho yitwa imagination umuntu utumva icyongereza waduha definition y'iri jambo mu kinyarwanda uko nabitekereza navuga ko mu ijambo rimwe kandi ryaba kumvikana nko gutekerereza abandi cyangwa se umuntu gutekerereza abandi ugasanga nkanjye pasi mfite ibyo nkunda kanihereho nama urugero rwiza rwatanje reka nihereho nkanjye pasi mfite umukunzi uwo mukunzi hari uko nifuza ko ntwara ariko njye nkashaka ko azabyitekereza ngo niyibwirize niko ijambo rivuze yego nkashaka ko azibwiriza niba wenda tuvuge nkunda gusohoka iyo nsohotse ibingibi wenda ntiyambutse icyo kunywa twasohotse mu gihe hari ubwo bushobozi bwabyo ariko ugasanga njyewe ndamutekerereje kandi kubera ko dusohotse ni urugero tugasohoka akitwara bitandukanye nawe n'ibitanyuze atari ko buriya ibingibi yabikora gutya ubwo ni kubiganira n'urya ndi kubiganiriza mu mutima yabikora gutya byari kumutwara iki aho kugira ngo bigenze kuriya ugasanga aho kugira ngo mbimubwire wenda we yabikoze mu buryo bwe yabonaga bwari bwo aho kugira ngo mbimubwire
ndimo ndamutekereza ndabyiganiriza neza nkanifatira umwanzuro kandi ari we mufatiye yego hanyuma pasi impamvu twifuje kuganira kuri insanganyamatsiko no kugira ngo twungurane ibitekerezo hari gihe twaje gusanga cyangwa se n'abadukurikira baduhe komantere batubwire hari ibintu byinshi bisenya imibanire y'abantu cyangwa se ubucuti dufitanye wafitanye n'umuntu ubucuti ukaba utamubwiye ibintu bikurimo ugatekereza yuko ari buze kubyibwira cya kwibwira ikintu no ngo ni ugutekereza ku giti cyawe no ngo wowe nimba ari ibitekerezo no mutima muri kuganira muri kwivugana hari ibyemezo muri gufatana hari ibintu muri kuvuga hohoya hari no kuvuga yego ariko ntago muri biri gusohoka hanze ibyo bintu uri gutekereza muri wowe bishobora kugufatisha igiti icyemezo sibyo hanyuma tujya ngo duhane ibitekerezo muri kino kiganiro namwe mutwandikire komantere mutubwire nimba ari byo cyangwa atari byo hanyuma ushobora kuba ndatanga nk'urugero icyo insanganyamatsiko ndifuza ko iza kugera ku mwanzuro wayo hari ikintu dusigaranyemo kandi kigomba kudufasha yego nabo baze guduha ibitekerezo byabo yego uko batanga ibitekerezo byabo niko wundi ubisoma cyangwa se ubibona nawe agira umwanzuro afata ku giti cye bitewe n'uko yarahabayeho n'inshuti ze cyangwa nabo babonaga hanyuma pasi hari igihe tuvuge ngo nshobora gushinga kampani nashinze kampani hanyuma warangije akazi warangije kwiga uri mu rugo nta kintu uri gukora hanyuma nkahita nkuhamagara none se bite site ni sawa none se ko mfite akantu hano natangiye gukora akugira ngo ugererwa mu rugo ntiwajyuza tukirirwana hano kugira ngo ureke kwirirwa mu rugo uri kuri filime urahuri ubo warenze siwajyuza tukirirwana ko ntajya gushakira iyo transport noneho ukaza tugakorana noneho ndagira ngo ndebe pasi na kamarade mu mutima wa pasi dukoranye amezi atatu sibyo amezi atatu ndaguha transport ndanakugaburira nyine sibyo none hashira amezi atatu ugatangira muri wowe kugira ikiganiro ukagira dialogue muri wowe utajya kugaterwa kamarade amezi dukoranye business dukorana mucururiza mwoshakira ibiraka ngira gutya ntagashobora kwibwiriza ngo angenere ikintu ku kwezi cyangwa agira ikintu ama ku cyumweru nange ngitutu nikorera wenda transport tubwe utegesha igihumbi ahuva none akagwa nka bibiri akurengereza igihumbi we mu muri we akagira ibyo yitekereza ndagira ngo turebe kuri pasi na kamarade kamarade ni umukoresha wowe uri umuntu umukozi ariko umotiva dufitanye isano cyangwa se ukuntu tubanye yego wampaye akazi umfasha yego none unyemerere muri iki kiganiro tuze gukoma urusyo yampaye nka data ukome n'ingasire ndanesha ntera wowe nta kibazo urakomeza utekereze nk'umukozi n'ubundi urakomeza utekereze nk'umukozi urakomeza utekereze nk'umukozi n'ubundi ntabwo ndi bu defende boss gusa n'umukozi ndamudefanda mine n'ubundi ndagira ugume ku ruhare kuri kote y'umukozi ariko turebe ibi bintu abantu babiri bari kwibwira muri bo turebe na konfurize ishobora kuvamo turebe uburyo twahanduringa bino bintu sibyo first of all naguhaye akantu ubwo kamarade ari gutekereza cyo guha akazi pasi ko yarangije kwiga akaba yirirwa areba filime akaba yirirwa ari gukina wamuhamagara akaza ku kazi akaza akajya abona ikintu kimwokipa buriya umuntu yiriwe no mu rugo ibitekerezo birapfa bigira gute wamuhamagara byibuze akajya abona ahantu yirirwa basi nimugenera ubwo yategesha aga 5 sa 5 sa ajya murengerezaho ikindi gihumbi ku munsi namugaburiye biba ntibyamufashara noneho igi business nawe abona ahantu iyo kipa kwa agire na nubu nararibonye mu bintu nyine afunguke uboneka madare gutekereza hanyuma na pasi natekereze rero nanjye rero ku rwanjye ruhande nzatekereza iki ese uyu muntu nzamukorera gutya kugeza ryari kubyo aza kose ndakora ndatanga imbaraga ntabwo nza ngo nicare hari inyungu zirimo kuza ese izo nyungu zo kubera iki ntagera nte naza ngo nanjye nziboneho zirenze yatekama no kuba narya kuko naramuka mpaye umushahara nshobora kuzimenyera iki nshobora kuzimenyera iyo tike nkanigaburira ariko akamuha wa mushahara uko niko arimo kubitekereza ariko bitandukanye n'uko kamarade boss wanjye arimo kubitekereza akongera akibaza ati ese umuntu uzambona mbyukira ku kazi buri munsi
akaba atanguza na 5000 muye ababyeyi babona byuka ngenda buri munsi wenda bazere ya rite ariko se kugeza rya abancuti zanje yego undi ukamarade ntabwo ari wo kwitekereza ngo yibaze ko hari nicyo ngombwa yego ese ubu niba dukoranye kwezi kumwe nihanganye abiri mboneye transport atatu kucya kwa kana takibaza ko nange bazere kamirika mu kazi akaba yama na numushahara kubyo ndimo ndamukorera n'ubundi bivamo inyungu urumva nge ndimo ndabitekereza urimo utekereza kandi uri kwirebaho uri kwireba kugiti cyawe ndi kwireba kugiti cyawe hanyuma ndagarutse kwa kamarade rero ubwo aracyari gutekereza ibyo ariko uyu mwana uri gutekereza wowe ibyawe ngatangira kujya mu mibare y'inzu nashoye n'ibintu nashoye kugira amamiliyoni nashoye muri kampani kugira ngo ndangure ndatumije ibintu hanze sibyo ndikubona ndi guhomba hanyuma cyangwa se kamarada atangiye gutekereza kuri uyu mwana warangije secondaire cya kaminuza akavuga ati se buriya pasi muhaye akazi yabyemera urikoba ndi kwivugana uri kwitekerereza ese buriya mwana warangije kaminuza ibihumbi 150 yabikorera uri kumva uriya mukobwa uri class uriya mukobwa umeze ukunuko kandi nirengagije ko wakoreraga n'ubuntu duzi ko ari ubuntu harimo itike no kurya nta kindi kintu hanyuma nkatangira kuvuga ariko se buriya birakwiriye ko muha akazi ese ejo bundi abonye akandi kazi akansigira ibintu nabigenza gute ese uyu mwana ko njya mbona kuri utuntu n'utu birabigenza uko nuko byagenda gute kumva hanyuma rero ubwo noneho ubwo ejo mu gitondo rero ubwo uraje bisanzwe muri twa turimo twawe uhahuriye na rotipe wundi nazanye ndi guhemba salaire sibyo ubutangije intambara yawe ndabango ariko wibuke njya kumuzana nabanje kugutekerezaho ndatekereza avuga pasi kwanjije kwiga ibihumbi 150 yabikorera sinakuganirije ngo mbikubwire ubyange nagutekerereje sibyo hanyuma ndahita mvuga nti ese buriya ejo ko azabona akazi kajya gukorera miliyoni ku kwezi gakorera 800 reka ndeke kumupfobya mureke ikorera utu tuntu ejo cyangwa ejo bundi azagenda ahubwo washaka ze berikimasi uri ku gisenge uzagenda ushobora guterura imizigo akanerekeza abakiriya reka muzane afatanye n'uyu mukobwa bakorane uyu mukobwa namumenyereze urumva akazi bisemo hano kuko gutanga na information noneho ku bundi mukozi mushyashya uje mu kazi urabyutse mu gitondo usanze umutipe wicaye batandakubwiye yuko bamuzanye yakubisemo n'itabura y'akazi neza ugahita uhamagara ati yemwe ati none se uyu muntu uri hano ati ntabwo nakubwiye ni umutipe noherejwe na wa muntu twiganye ni umwana we yamunyoherereje kugira ngo mushakire mbe muhaye akazi k'amafaranga make nkaba ndamunetse no guhemba ngayo inote ry'itanga nahita nkubita imibare nahita mbona ni ibiryo bya 2500 wakuba ntegera bibiri abona ni 140 gutyo ndavuga rero nguyu mu 140 atangije uyu muntu utazi n'akazi aya mafaranga kandi se ntabwo tuzaya turya uyu muntu atarimo kurya ko byasa kose ushobora nubona yo kuzajya muhita iki nashyiraho yandi yanjye icyo bite ishaza nk'abandarirenga reka barira hagurutse nasa byamara guhaguruka nkahita nongera ngutekerereza uyu muntu ntabwo agira ubuki ubu nuko arivukana na mama si uyu muntu nuko ari data wacu umuryango nta kintu si umuntu abona nakora akazi neza unge nkahita ntekereza ko wa muntu bamuzanye kuko nge nashoboye nge ntabwo ubu nge nashoboye ubundi nakoreraga ubuntu ubundi si ibintu by'ubuntu bya ubundi si ibintu by'ubuntu byakora iki ubundi si ibintu by'ubuntu bigira akahe gaciro uribaza ugatangira kwibaza ngo ibintu se bimeze gutya ubundi ibi n'ibi wari gutekereza ku giti cyawe ndi no kugutekereza uri kuntekereza ubu yagenze gutya ajya gushaka uyu mukozi ubu yakoze ibikubera iki ngiki ubu yagenje gutya kubera ABCD nge ndi kugutekereza final rero bishobora kugenda nabi kandi nta nubwo bereka kugenda nabi ntahandi usanga umwana wenda ufite n'urugo yatahaga iwawe nta cumbi yishyura yego ntabwo akodesha nijoro ku manywa ararya mu kazi umugaburiye nijoro akarya mu rugo wabona agakweto ka make gaciyeho ati ngaho gafate wabona ka ariko ugasanga ndabaho muri bwa buryo bwo kuntekerereza ko ngomba kubaho niyo mpamvu ngenda gutekereza ati uyu mwana ko njya mugenera urukweto amavuta yaba akeneye kwisukisha nkabwira ati ngabwira runaka aza gusuka yaba akeneye umwenda nkabwira umugore none nashatse umukozi wowe ku giti cyawe ibyo watekerezaga ati uyu muntu yazanye umukozi kugira ngo akore njye yangaye ese njye wigeze ampamagara ngo abinsabe ngo mbimwangire nta ngo ahatangiye kuba
ibiganiro mu mitima abantu bari kwibwirana aba ibintu nimo byumve muri parti y'akazi wanda ni example twatanze ariko n'abatipe babana mu nzu musha kuba mu bantu n'umuntu muri ghetto ukavuga ati noneho tukaba turi abatipe babiri muri ghetto hakaba hari umwe ukunda kumesa cyangwa se ari umuzi guteka none akajya ukajya utekereza umutima ati ko runaka anyicisha akazi kuki atajya teka tubana muri ghetto ubundi kuki nozi byo abantu benshi bakubatinya ko zibyo sivuga ko tayabajama gusa abahungu batinya ko zibyo mu pabwo ahubwo muzatubwira ukuntu mubaye mumeze neza batinya ko zibyo mu muzatubwira ukuntu mubaye ho none nkumva abatipe abana n'abakobwa babaho gusa ukibaza ngo cyangwa abatipe bigana bataha muri ka gaho mwingine babamo kabanyeshuri barahuye bavuye mu mafamili atandukanye batura hafi n'ikigo bafatanya gukodesha inzu noneho pasi ni uzi guteka cyane ngewe ntabyo nzi ajya ntekereza bara pasi nyine arabizi ko se uyakirwa nciye urubanza kandi nazi guteka ntabizi ko nazi guteka se ku munsi wawe gatahano duhambaga gatano tuntu turaho ugasangana naryame noneho runaka na inzara ikamwica agatangira kukuganira muti buriya muntu ntashobotse buriya muntu ibi nibi ubu ngubu yaba byagenze bite ariko twibuke yuko nta waganiriye nundi turi kuvuga ku biganiro bibera mu mitima y'abantu babiri bashaka kubafatanyije ikintu cyabahuriye mu kintu bagaceceka ubonaga kubangamira cyakabona ikintu kitagenda neza nubwire mugenzi wawe nyuma kandi icyo kintu adukurikiye batubwira inyuma icyo kintu kibyara amakonfri yego hagati y'aba bantu barenze umwe ubwo bashobora kuba ari babiri cyangwa barenze babiri yego icyo kintu gituma bwa kwa kutumvikana kure mu rwango utasobanukirwa kubera ko reka wende iki kintu gigarukeho hari nari mfite umuntu twari turi inshuti yego uko byasa kose hari abantu buriya mu rukundo reka akantu nkavugeho kubera ko kabaye isomo ku rwange ruhande wenda kazana isomo ku bandi hari umuntu uba wumva yakorerwa ibintu yifuza gukorerwa ibintu ariko adashobora gukora kumva ko niba mu gitondo niba ndi umukobwa boyfriend ari bunyandikira atanyandikira bwa mbere sindi bumusubize umusubize burangire natampamagara ngenda muhamagarira iki ugasanga utwo tuntu turaba gutyo uwo ukadutekereza si ubundi kwecya atampamagara none nawe kwibaza impamvu utari kumuhamagara ese ko icyo utari kumuhamagara ukumva ko hari uruhande bya bintu bireba ukifata wowe ubwawe ugahita ureba kubwa uruhande kukuba wiyizi ugahita ukompeya n'urundi ruhande aheza ugafata ibyo bintu rero byaba byagenze bite yego hari inshuti yanjye tukaba tuvugana ariko hazamo akantu ko kumva ko kwimajina agomba kumpamagara mbere agomba kumpamagara nataye mpamagara ntabwo ndi umuhamagara ku buryo ushobora no kumubona online uri kuri WhatsApp ubu utamwandikira kubera iki ndi bumwandikire bwa mbere se ari akantu abakobwa twihaye ngo nango kazibika isake hari ni nyarwanda abantu benshi barawuzi babisobanuye iki barakomerera nabi tu mbabarire ni umugani ntabwo ari cyane ngo nango kazibika isake hari ariko ugasanga ni ngombwa ko ubyeyi ndifuza gukorerwa nawe ari nawe wabikorera wa niba ari aniverisari nkaba nifuza basa usubira runaka nagabona ko nkwiriye bino ariko se runaka yanguriye isaha atabona ko nyine kwisukisha ariko se ubu ngubu ndibaza yanguriye urukweto nzarwambara rwonyine njye mu nzira arangurira ikanzu se nzambara n'ibirenge ariko se ansohokana ntagabona ko nyine perme yamfashije kwiga nkagira ese umuntu kujya akunda kunyambika buriya amafaranga nyambikamo ntabwo yanyishyuriramo ishuri ariko se guys wowe ibyo ariko gukorera wera ari kubikora mu by'ubumwe cyangwa umuntu mwese mufite akazi murakora kuki wumva ari bukugurire agahera ku musatsi nibyo koko wenda ashobora kuba ari bukugurire ariko gerageza wige kuganira n'umuntu uvuge ngo pasi ajya nkorera kino kintu wenda mu kwezi ari ibintu ajya nkorera se mwegere tukaganira bya bintu ajya nkorera ntabwo yabivuje mu kintu ko gikeneye yego kandi ibyo ngibyo bizabahe bizaba muri cya gihe waretse kumutekerereza ngo namufatire umwanzuro ahubwo wowe ubwawe ukabitekereza ukanabimugeza ariko ukumva n'impamvu n'icyo bitekereza hari igihe aba atabikora kubw'impamvu ariko wowe utazi rero nkumva ko icyiza cyaba kiriho ni uko wakundi uri bumwegere niba wamutekereje ikintu mwegere mukiganireho mugifatire umwanzuro reka nguhe agasitori rero kera madamu arahita abyibuka ndamusuhuje cyane utyo hanyuma rero hari umucuti wanjye yo gukora ubukwe yarandi hafi tugakorana inama akampa ibitekerezo akambwira dukora ibi kamara duza bigenze gutya uzabikora gutya bizaba byiza hanyuma rero ngeze ku munsi w'ubukwe habura nk'icyumweru ngo nkore ubukwe umutipe ndamubura ese biteye kutakimvugisha shaka ndaza kuvugisha ariko ndi busy yarabuze ariko burahari nkahamagara bite
se kutamvugishije shanirwe ndi mugiye mutuntu okay ha ingo uyu munsi ari Friday mfite ubukwe sa Sunday ndapamagara biteste ko nakubuze ubimeze rero uzanakwambarire oya nta kintamuri mudasanzwe afite umukwe bwanje just ko akunda bari umujama wa interview na hano hose uri mu mushinge cyane ubyibanze ingenzi ko nta kintu ko na mu nama zose twakoze ntacyo namushinze we yari umuntu uraho uri undi hafi kwa uri gukora utuntu uri hafi yanjye noneho ku munsi w'ubukwe rero sinigeze mubona si yantaye ubukwe bibazo umuntu musangira mubana mukora utuntu twose ku munsi w'ubukwe ndamubura nkajya nimutekereza agatima gakubita se runaka ni yaje muri dotari kwa musengera iribuze ndetse usyo se runaka byamugendekeye gute haciye iminsi itatu aranyandikira ati wati shabuke bwawe ndango ndamutashye anabikwibukije ukwe bwawe ndango ndamutashye ariko bwaranshimishije nimba hari ubukwe bwanejeje kamara uziko nari guhaga amafoto yawe wahise wimva gute mu mutima rumishe zahiye ndavuga se uyu muvandimwe ntizahiye ubu ngubu uyu muntu ntizahiye koko umuntu nk'uyu nguyu ntiyanahaye ubukwe ntiyantwereye nta kinyabashije naramubuzeho buri icyumweru ngo nkore ubukwe twarafatanyije ibintu byose ari umuntu umpa ibitekerezo nkabigenderaho tukabigendana tugafatanya kimwe mbere y'uko ndamubura nkamuhamagara kamwe turibonane turi buvugane birangiraho ubu ku munsi w'uko ntiyabutashye nta kintu nkenzi akabamagara rimwe nkamusubiza ubundi nkavuga ati so uyu nguyu noneho VPs nkamwihorera haciye nk'ukwezi atari ko ndashaka kubasura mu rugo zirongera ziraka akambwira dati umucuti ati se ye nawe yarambazaga se umucuti wawe bite ni sawa dose ko tatashye ubukwe ni amahoro nkamubwanisha ngeva ku batipe barako umuntu twaragendanye nkamusova nkamugira ibiki motipe twarabanye twakoranye ibiki none ni ibingiba nkoze noneho aza kudusura imana dawe umugisha tumaje gukora ubukwe tukuba turubaka noneho ati ndashaka kurebaho mwubaka okay wese utagereza iki kamara niwe bajije ko azanywe n'ikintu kitari cyiza icyana wese uyu muntu ari umuntu afite ibyo byinshi bya imagination ndi imagine akangahe ze ko ubu tupati kamara de ndashaka kurebaho mubanda ndashaka kureba ibyo muri kubaka ndashaka kureba mbese abigira ibintambara ariko nawe yabikubwira ishaza rika madame akambwira ati ariko se wa muretse ubu ntari bi ntacyo bitwaye yinde mwihorere nyina ze dusure nabirenze tu njye nkumva birarenze avuga nawe yagereka abantu noneho nyina araza turasangira nibite se wanjye anyana muri kubaka tugende turagenda uhawe uri kubaka ahantu heza hazatera imbere akantu muri kubaka ni keza iki byose kuraje ni umugisha dressing mwagize kuba kitu muri abajende mari gato bari kwiyerobeka ari kwishushanya ibintu tari kumva sky no duhagarare nyuma y'inzu ahantu gatoya turaganira arambye te kamarade ntabwo nakubwiye cyagiye mukora ubukwe byaremereye kunuku nuku nuku anyereka ama message anyereka ibintu byose yari afite byari bimereye ku usanga birafatika se byewe wewe nsanga umutipe yari afite case mbere yuko turengaho mwibwo ko kuva ku munsi kamarade yamubuze mu bukwe kugeza icyo gihe yari arimo kumutekereza imagination yes nari ndi gutekereza ntiyambwiye ibikintu biki noneho arambwira uko na kanyara imujisho uko yawe ko nakomeza kumva iyo story noro abo noneho yagiye kurangira namuhobe ndabwira iyo man sorry kabisa ndamuhobera ndamuhumuriza ngo it's okay bibaho mu buzima it's okay ubwo bwagenze neza byagenze n'Imana iri gukora tero kamarade mbabare ntabwo nabonye cyo ngutwerera nta nubwo yari yanagutwerera ntacyo nari mfite wowe ariko ushobora kubona umuntu atwika sibyo kabona si kamarade buriya kweri umutipe tubanye tugendanye kweri yabuze na 50 mili zo kuntwerera hano iyo utekerereza umuntu ugahita unapangira amafaranga azaguha kandi umupangira abandi ukavuga ati ubwo namubonye atwerera runaka ibihumbi ijana nta bucuti bafitanye buriya njye ni desa noneho njyewe buri azaburambararamo aburyabe mutanu kwa tanu ni desa akabigira ubwe ahubwo akanayapangira abantu bapangira ibintu hari igihe ushobora kubona nka mesaje ka mobayiro mani
kaje kwa iwawe tugafite wawe ikaduka message ni bon mwahita ntagira gutekereza uriya ari buze kungurira turi buze gusohokana turiye reka birangira singugurire eh no no kandi dukorana wende amafaranga baguhaye nayo umunyeshuri bende amafaranga guhaye nayo mu rugo cyangwa umuntu ugutumyeho ugutumyeho ugatangira ati runaka yabonye amafaranga ntajya ngiye ni wana mubona ni wa mubona kandi ngiye uyo nayabonye anyiko ati turagura tugasohokana ariko iya tiye nayo ntuzi ibyo arimo ntari gucamo just uri gutekereza yourself hanyuma ari ikintu cyabaye ahita akora mu mufuka ati kamarade rwose ati numvise ko muri kubaka ndashaka kwagurira sima akagura sima akuramo sima zitari nkeya pe araziduha pe ibaze nawe sima zashimishije kamarade araziduha sima nziza uko cyagihukeyutse umva ntabwo ndigize kongera ko atatashye ubukwe menya nende kuri album umubonamo ibaze ko siri nyuma kamushaka uziko uziko ndi kumubona no muri filime y'uko ajya mubonamo kandi atarahari ariko no kuvuga ngo nuko tujya imagination ariko ntituzibonere ibisubizo yego kubera ko tutwa ntago twa approaching aba bantu twagize imagination ngo tumenye icyo babitekereza tugarije kuri wa mukozi wacu na wa mukobwa twe kubirenga wa mukoresha rero icyo akwiye gukora nicyo umukozi akwiye gukora turi kugana ku musozo w'ikiganiro nuko abantu bakwiye kuganira even if umwari ufitanye gahunda n'umuntu agakererwa cyangwa akayica nibyo yakosheje sibyo ariko banzu menye nawe nk'umuntu ufite umutima wa kimuntu mumubaze na hari umuntu muhura wamwiciye nka gahunda ugasanga ameze nk'intare ugasanga ntari kuvuga ugasanga ntakorora ntaciro sinyankunda abantu bagicira gahunda sinyankunda abantu bamerera uko nguko sinyankunda ati mbabarira ntacyo nshaka kuvugana nawe ntuzi ko bamwibye telefone akabura n'uburyo gukomunika ntuzi ko nanditse cyari afite yaje n'amaguru ntuzi ko yaje na bisi wenda mu nzira ikagira ibibazo umurongo hari n'igihe ugera ahantu uzi ko hari igihe abantu batega bisi akambwira ati kaba tuva ikintu cyambayeho atuzi ko ninjiye muri gare bisi nayo nkayibona iri gusohoka mu marembo ya gare ntabaye nka rero muzehe kandi bacuti banjye bazanye ziriya bisi ndende ndabasuhuje cyane Rana kuzagira umwanya wo kwivugaho tuzabavugaho ntimugire ngo turabiriya bisi urumva ugiye gutega ngo uze kureba umuntu ntaya ya moto ufite ikarita yo gukozaho wapanze avuga ati kampeme kuva i Remera kugera mu mujyi ntabwo harenga isaha imwe byibuze niyo namba nakere cyane atonze umurongo cyangwa bisi ukahagera hari imwe yari hari indi itaraza ukayibona iri kurenga mu marembo mana yanjye noneho uwo muntu wahangayitse gutyo wumva wababajwe no kubona bisi iri kugenda nawe ugahita umubritariza ukimubona ubundi turi kugana ku musozo pasi ikintu cyakwiriye kubaho nubwo abo wakosheje cyangwa nakosheje banza wicaza umuntu uvuga kandi twige kumenya kuvuga neza we kuvumbukana umuntu ngo umugire gute cyambukana mana yanjye reka nsuza aba bantu ariko nanabakebure hariho abantu bafite diplome idaciriritse mu kuvuga nabi ukagira ngo ubunyarwanda aremye mukuvuga erega buriya aremye mukuvuga nabi igihe umuntu yagufite kuvuga nabi hari igihe umuntu yagufite ubushobozi uri umukozi wanjye mba numva ko mufite ubushobozi bwose hari n'abantu bashaka n'abagore akumva umugore we ni nk'umwana akajya mutuka no mu bana akamutuka ati we ugira ubwenge we ugira ibi cyangwa ufite fiance uko umunsi fiance yakwemereyeho nyamukobwa yakwemereyeho wese uba umugabo ndumva nta birenze ariko nk'iyo nguhamagaye gatatu nakubura wumva ufite ubwenge noneho kukubaza ngo ufite ubwenge ntabita rero kugira ngo uri ikigori cye nakubura ngo ntabwo akubaje ati rwose ufite ubwenge ntabwo akubaje neza abwiye ati bite byawe kuki utajya witaba telefone ugira iyo ngeso rero umuntu urakubwira ngo iyo ngeso ariko iyo ngeso wazayiretse ariko nanone hari umuntu uhita ukuzivumbukana direct wumva ukuntu ikiganiro kimeze umva ntujya witaba telefone maje kubona ko ari ingeso yawe ugira ni umuco wawe ariko se uba wumva ufite ubwenge butekereza neza iyo umuntu aguhamagaye rimwe kabiri gatatu telefone ni iyawe wazayigurishije bivuga ngo ni ukutamenya kuvuga noneho iyo umuntu ari kukubwira gutyo ari telefone yawe wiguriye ku mafaranga oke nita wumva nawe uzi kwakanyaga zo ndi zawe hanyuma rero pasi turi kuganda ku musozo tujya ngo dukore konkirizi y'ikino kiganiro abantu
umuntu busirimutse communication ni ya mbere sibyo nimba hari ikintu tekereza muri wowe ukivuke ukibwira umuntu ari story imwe ngiye kuvuga ariko ndashaka kugoreka kugira ngo nyirayo ataza kwiyumva cyangwa se mucuti we ataza kumenya yuko iyo story imeze kuguko urumva yari umugore n'umugabo noneho bari basize bebe aryamye mu cyumba bebe arwarira mu cyumba nyine hari ukuntu abantu basiga inzu icyumba kidafunze ukibwira ko n'umukozi atarungurutsemo noneho bebe arwarira mu cyumba araruka arutse bahamagara umugabo ati se biti ati rero ndikumva bebe ari kuruka mu cyumba mwamusize aryamye umva umwana ari mukuru ajya yibyutsa akisohoka bebe umugabo yari mu rugo yari yasigaye mu rugo madamu ari wagiye mbere bareho ukoze aravuga ati bose niwe ukiva mu rugo nyuma ari na hafi reka mubwire aze mu rugo arebe ikibazo gihari ese mwamuri hafi ko numva bebe ari mu cyumba ari kuruka aze arebe yanze no gusohokamo nta muhamagaye yanze kuza urumva umwanda ari mukuru yaratuwe yibyutse agasohoka akakubitaho urugi noneho atiyanze ntabwo ndi hafi ariko wakinjiramo wafungura ukamureba ukamukuramo noneho dotipete nawe yinjiye mu cyumba akuyemo umwana urumva umwana yarutse ahindura n'amashuka ba bose baryamira yesu nashira ubwo afite n'ibindi yarebye n'ibindi yakoze utamenya ubwo nta matsiko aba afite yo kugeramo agahita abona bose bwira ko wibwira yuko umukozi atabazi mu cyumba cyanyu ariko biterwa nawe aha none se urumva ariko ibuka intangiriro nakubwiye ngo icyumba ntigifungwa eh babebegetse bakimagina ko urumva atajyamo we umugore yibwira ko kuba atafunga icyumba cye kuko bebe akunda kubyuka bagiye we bambararana mu cyumba akabyuka agasohokamo akongera akegekaho bari bibwira yuko umukozi atajya yinjiramo maze n'abagiramo imfunguzo barabireba nkanzwe wowe si kudafunze hanyuma mvuga ikidega rotipe abwira umukozi ati injiramo kuramo uwo mwana nta birenze umwana se n'ibirenze kinjiyemo ahita anasasa ahindura amashuka arasasa aragenda madamu rero niwe watashye mbere ageze mu rugo abona icyumba kirashashe abona amashuka ntabwo yari yabimenye ko ntabwo umugabo yigeze amukominika ngo amubwire uko byagenze n'umukozi ntiyamuhamagaye nyamugore ati se byagenze bitatu bebe yarwaye ibi n'ibiteke umugore atamenye ko umukozi yagiye mu cyumba ari nawe wageze gute amukuyemo umugore akanungunika ati he umukozi yihe mu cyumba he ese bageze kuri stepu yo gusasa ubu ngubu ni ugusasa gusa agahita ajya kugisha inama ariko ikiganza ugomba gitangiye kumbana isosi ndi buzoza urumva noneho nyamugore ari gutekereza ese ni ubwa mbere agiye mu cyumba cyanjye ese ni ubwa mbere ansasiye ese no gusasa gusara ariko runaka kamarade na pasi nsanze mu cya cyumba bari gukora ikiganiro ariko ni ikiganiro gusara ariko se za business ibizi biga ese kuki adashaka ko umutipe bakora bagirwa ko inyuma yabo cyangwa se inyuma ya kamera hari umuntu ariko buriya bari abantu ni akazi kabahuza ariko runaka ibi n'ibi bavuga ngo nshobora kuba ukora n'umuntu bimeze uku n'uko umusange onketi rero mucuti wanjye pasi ni byiza ibyo uri gukora ariko kubera abcd biranjena cyangwa se bishobora kuzagiriza ingaruka ukamenya uburyo bwiza bwo kuganiriza umuntu ukagira ukamenya uburyo bwiza bwo kuvuga question ufite si byo hanyuma rero turi kugana ku musozo pasi ni byiza yuko nimba nk'uko turi guhurira hano turi kuganira turi mu kazi turi gukora hari ibintu bitagenda neza ni byiza yuko unganiza kuko ati kamarade turakorana ariko abcd numva byagenda uko nguko njyewe si itegeko ariko numva bigenze uko nguko byaba byiza cyane cyangwa batubana muri ghetto ubwere mugenzi abwe tukunda kunyambarira imyenda ako kantu imyenda yanjye ugasanga ndi utwo nimeseye udukweto nahanaguye
urana nko kumesa surprise kondo bikora ariko ndo bakobwa bakunda kumwe utujinisi yari umweru eh ariko niko kwa matujinisi mugamufite tukweto mujyanisha utwa wa meshe mucuti wa kodi twa yabonye yakugambara ukaburi ugahitoza wihuta ati mfite inkweto ndameshejo hari gipate ngiyemo marutuno ngiyemo ngiguhita ndahita nkubitamo ngenda ireba ufunguye kaza ugasanga avuye nkikarama namaguru ukabunza amaso ati ngiye kwambara ugasanga nta rukweto ruhari kandi uri kuzaza nta ngorofuzi ati mana yo mwijuru rero umuntu ahita yimagina aho ngaho kamara umuntu ahita yimagina aho kugira ngo aho kugira ngo abe honeta abikubwire ariko nawe niba wambara ikoto rw'umuntu kubera icyo utaruhanagura cyangwa urufure kubera icyo utanamubwira ariko banze no kugira ubundi kandi njyewe nyiri ku rwambara ndi kwimagina kunzi ese ubundi kubera icyo urwambara utanamubwira kandi aha njyewe tubana nyibuka nange imyaka tubanye ni myinshi urabizi ko ntazi kumesa amawa inkweto urabizi yuko ntazi ibintu ese buriya paze ntabwo abizi ko ibintu ntabyo nzi araza kunyihangana wimagine nange aho ngaho ndahita nimagine nimagine biragenda bite ndahita ngura mare nzanyihanagura neza nye kubitemo mfunge n'ingufu ko numva mugiye kuremesha intambara noneho ibyo bintu bahita birema iki bifa hagati yanyu rwarwa yes none kugira ngo rero bikosoke ni byiza kuganira pasi abantu bakwiye kwiga kuganira ukagira ukamenya kubwira umuntu ukamuganiriza ukamubwira rero turakorana akazi hari nk'igihe dushaka kuba dukorana kuri shift nge nawe sibyo nkambizi ko nta class ufite uve ku kazi uva ku kazi direct utaha nkigira muri gahunda zanjye nkazijyamo nkavuga ngo burapasi se sabizi ko ndi umuntu w'umugabo mfite ibyo nagiyemo buriya araza kuba arabaza kuba angumiye kurishe kuri ntuza yanjye yarangiye ariko umva wikimagina wibangamira umuntu kandi noneho hari abantu batazi kuvuga ushaka kubangamira agaceke kagapfira muri nyagasani amugahora mu bantu utyo akakwihorera akavuga ati namugira gute nzagira gute iyo umuntu n'umugore babanye mu buryo bwa imagination nyine ibintu bira wayeho mute mude nyine ibintu bira ibintu birapfanye sinakubwiye se icyumba ko cyabigenje byabaye n'ibirebire ubwo story ni yagarukiye hafi aho ngaho nanjye mpita ntekereza ubwo umugore yari imagine muri watekereza ko umugabo adashobora gusasa atazi no gusasa n'umugabo akavuga ati umugore nago byinshi mubwira kamema arebona ko bebe yarwaye nta birenze se ngo ari birenze ari izindi ngeza nziho abantu mwe clear communication ni ingenzi ni byiza kubwira umuntu nimba ari umukoresha wawe nimba ari umukozi nimba ari umuntu mubana nimba ari umuntu ukubangamira umeze ukunuku uteye ukunuku ariko kugira ngo umuvuge ku ruhande cyangwa umuganire cyangwa umwitekerereze cyangwa umutekerereze ni byiza kwiga first of all uburyo bwiza bwo kumubwira kuko nanone hari anagira reaction zitandukanye hari umuntu ubwira karakara hari umuntu ubwira noneho ukiga sorte nziza uri buze kumubwiramo kugira ngo abashe kumva neza icyo ushaka kugira gute kuko nawe nyiri kuvuga ushaka gukomunika nabi ahubwo wamuna kugira ngo yumve ese iyo communication ipfuye ubundi hari communication zitandukanye communication ishobora kubaho ariko ikaba ipfuye yaba ipfuye ntitanga ubutumwa yifuza gutambutsa yaba ipfuye umuntu akumva ibyo bitandukanye n'ibyo washatse kumubwira mwige uburyo bwa communication ni cyangwa kubwirwa wiga uburyo ugomba kumva ibintu umuntu akubwiye kandi n'abandi tujye bamenya ingeso zabo pasi wamubwira ingeso ye yewe ntabwo njya nkunda umuntu umbwira rero ntabwo ngiye mfite ukuntu itereye rero adariko ubwo iyo uvuga amagambo makeya ntabwo nari kumva kandi ubwo yakubwiye neza agejeje gusobanura iyo uvuga amagambo make sinari kumva kuko ubwo wagiye wiga kuvuga neza gusa nibyo nimwe kuvuga neza ariko kandi namwe bantu mwumva mwakumvise neza yego ugasanga umuntu akubwiye ikintu mu buryo bwiza aho kugira ngo ucyumve neza aho ucyumvishe ukwawe ucyumvishe ukwawe kubera iki yego kuki ubundi hari umuntu nzi umwe w'umubosi azamenya yaravuze ngo ibintu byose abamuzi bahita bamumenya ibintu byose birashoboka ikiba kibura ni ugukanda butimu iba mu mutwe iyo wayikanze nta kintu n'iki na kimwe kidashoboka iyo nyigisho iyo wayikanze umuntu akubwira nabi mama pasite ko numva uje ukiri mu kindi cyiciro se cy'impuguro mama pasite ko numva uje uri guhumura ubukindi ko numva uje mu kindi gicu cyo hejuru rero ni ukuvuga ngo kanda ya buto menya imiterere y'umuntu utange kandi pasi iyo umenye ukuntu umuntu ateye no kubana we birakorohera of course niyo mpamvu bavuga ngo niba wagiye kubaka n'ubwo wenda ntabwo ari ingenzi yo kuganira nawe bagomba kugira igihe cyiza wa mwana noneho yarakuze ndashaje ariko ndakuze da hari ibyiciro nabonye ejo bundi umwana yakuze asigaye zikumbura imiryango
Nu am văzut. Ibyo biba muri surprise. Surprise wenda ni byiza. Ariko abantu batayikunda, sibyo? Nago ibintu byose bigira. Ariko murya ariko mura ni ugira surprise, nabyiza kubaza umuntu ateke ibintu njye gukora birakunezeza. Ese ukunda gusohoka? Hari icyo ushaka kujya uspending amafaranga? Eh, hari icyo ushaka nshaka gusohokana buri munsi tukarya inkoko. None waba ari nkoko twariye mu cyumweru. Ari warufonsina njye nikundira ikigaga. Nani shakira amateke ukajya kunzanira inkoko wae. Niza, ushaka kuganiriza umuntu kabwiye ati ko inkoko turya mu cyumweru z'ihumbi 70. Unyishye umaye ibihumbi 50 mwiyandikisha provisoire nkiga, ntiwaba ukoze. Eh. Ariko ngo aza kugurira ya nkoko narangiza ibyo nabyibwiriza wa muntu. Ni byiza cyo kwibwiriza n'Imana. Vugana. Hano arakagikandira tujye tugira kitwa mvugisha. Wa mvugishije. Mvugisha. Nani kamvugisha? Atugira siro gahitwa mvugisha ariko umva rero mvugisha umuntu muvugane bigire aho bihurira mvugisha hanyuma tubifurije amagara meza gusirimuka mu mutwe ku mubiri udusiporo kurya neza ya yogurt nokayibagirwe ndetse no muri communication ubundi bamara gutanga communication nziza kwa ka yogurt nabyo bintu wambiye ngiye kubikora nzagaruka ndikibwo urumva agashokora ntukakibagirwe ninjoro y'umuntu amaje kurya Ariko dukeya ukibuka gukora isuku kubera ko shobora eh nyine agashokora ka yogurt utubaga agapome mbese eh gerageza kureba kandi kagize mu kuntu nyine hanyuma bimera ukuntu eh ubundi hari ikintu bavuga hari umuntu umwe wavuze ngo ari umuntu avuka akarenda afataramo eh igakubaho kandi kubaho kandi kubaho kwiza no kubaho wikunda nutikunda ruzasanga abantu zawe buriya iyo uwikunze umenya n'uburyo ukunda abandi yego imenye igihe watangiriye kubaho umenye ngo ibindi bigenewe bisimbigenewe aho kugira ngo muganga azagukure kuri ibi wabanje kumenya neza umenya na ibintu bigukwiye usirimuke umenye ibyo ugomba kurya abakunzi ba B2 TV rero vugisha mutuvugishe mutwandikire munavugane hanyuma iki kigano n'ugikunda ugisangize inshuti yawe kandi mu commentaire ukomeze mu subscribing mukore akantu hanyuma dutezanye imbere dukomeze twubake isi twifuza dukomeze tubihere ibyiza yego sha natuguhaye isho none